Nizere ko umeze neza wo ukomeje kubana na Papa Buzima TV. Mu myidagaduro nta kindi kiri kuvugwa isibye inkuru y'uko kuyu wa gatanu warangiye Bruce Melody yageze mu Rwanda akubutse mu gihugu cy'i Burundi, akaba yaravuye mu Burundi gutaramira abarundi mu bitaramo yarafiteyo, nubwo bitagenze neza ku makuru yagiye amuvugwa batandukanye harimo no gufungwa. Ku bantu batakurikiranye amakuru ya Bruce Melody nuko yarabizi neza ubwo yajyaga mu gihugu cy'i Burundi, kuko yarafitanye ikibazo n'umuntu wari wamutumiye mu bitaramo akamuha avance y'amafaranga miliyoni 2 z'amafaranga y'u Rwanda, ariko nagiye kubera ibibazo by'umutekano. Uwo mushoramari rero wari wamutumiye mu gitaramo nyuma yuko ategereje Bruce Melody akamubura mu icyo gihe yari icyo arituriza, ariko aravuga ati igihe kizagera aze, icyo uzaza cyose cyangwa icyo uzabujemo n'ubundi nzakubona kandi nzakubaza iby'ayo mafaranga y'avance nari naguhaye. Igihe cyaje kugera rero Bruce Melody arongera atumirwa mu Burundi yerekezayo, ari nabwo uwo mushoramari yahise amubona agatangira kumubaza iby'ayo mafaranga. Nubwo twese uko twabibonye Bruce Melody yasesekaye mu gihugu cy'u Burundi yarafite umutekano ukomeye, ariko ntacyo byamaze kuko yahise atabwa muri yombi nyuma gato yuko yaramaze gusesekarayo amaze kugirana ikiganiro n'itangazamakuru. Byaje kubazwa iby'ayo mafaranga y'avance ya miliyoni 2, ariko byaje kurangira atawe muri yombi nyuma baza kumvikana ko agomba kwishyura amafaranga angana na miliyoni 30 z'amarundi, harimo izo miliyoni 2 yabazwaga z'avance yari yahawe ndetse n'indishyi y'akababaro harimo no kuba baramuciye amande. Ibyo byose byaje kurangira Bruce Melody nyuma aza gutaramira abakunzi be bari bamutegereje mu Burundi, kandi biza kugenda neza. Ni nayo mpamvu yongeye gusisikara mu Rwanda kuyu wa gatanu warangiye, akaba avuga ko byagenze neza muri rusange nubwo bikirimo gukurikiranwa kugira ngo bireke ko byakemuka kandi neza. Ibyo rero nubwo bimeze uko nguko ibiracyari mu manza, ariko bizagenda neza kuko yatanze miliyoni 30 z'amarundi, bizagenda neza kandi kuba yaragarutse mu Rwanda ni ibintu twavuga ko byagenze neza muri rusange, kandi akabasha gukora ibitaramo yarafite mu gihugu cy'u Burundi. Nyuma y'ibyo byose rero Bruce Melody akaba yashyize indirimbo ahagaragara y'Imana, avugamo amagambo menshi ashima Imana ndetse anavuga ubwiza bwayo n'ibitangaza ikora. Hari n'ahavuga ko akunda Yesu cyane, avuga ati nagupenda Jesu, ndetse anayishimira avuga ko azajya anasenga buri cyumweru ndetse n'imirimo ye yose azajya akora ya buri munsi azajya yiragiza Imana. Iyo ndirimbo ya Bruce Melody yashyize ahagaragara rero ashima Imana ndetse avuga n'amagambo meza yiragiza Imana, ikaba yitwa Urabinyegeza. Ayo ni amakuru rero y'imyidagaduro yagarukagwaho cyane mu gihugu cy'u Rwanda. Reka twerekeze mu gihugu cy'u Bugande, aho bivugwa ko kuri uyu wa gatanu wa nimugoroba warangiye mu gihugu cya Uganda byaramarira gusa. Mu bijyanye na showbiz, aho yaramarira y'ibyishimo ku muhanzikazi witwa Winnie Nagy, benshi bavuga ko yakoze indirimbo nyinshi cyane muri kiriya gihugu cya Uganda kandi zagiye zikundwa cyane, akaba yarageze aho ubwe akitegurira igitaramo, kikaba cyarageze igihe rero kuri uyu wa gatanu warangiye kikaba, ariko kikaba cyararanzwe n'amarira menshi cyane ubwo yageze kuri stage akajya agira amarira akamanuka uko arira abakunzi bari ko bakoma amashyi bamubwira ngo akomere kandi yihangane. Byari ibyishimo bivanze n'amarira ndetse kugaragaza amarangamutima k'uwo muhanzi, ariko byaje kurangira n'ubundi yihanganye araririmba igitaramo kigenda neza cyane, ubwo cyari kirimo abantu benshi cyane ibihumbi n'ibihumbi baje kureba icyo gitaramo ndetse banakitabiriye. Bavuga ko cyari icya mbere ku uyu muhanzikazi w'Umugande. Ni igitaramo cyiza cya mbere yaragize ubwo yarakoze igitaramo cye bwite ku uyu wa gatanu, cyabaye cyiza cyane ndetse cyagaragayemo amarangamutima menshi cyane y'uyu muhanzikazi w'Umugande. Ubwo yarari kumwe n'abahanzi benshi kazi bari baje kwifatanya nawe ndetse n'abandi bahanzi batandukanye harimo Juliana Kanyomozi, abitwa ba Vinka, abitwa ba Parase, abitwa ba King Saha n'abandi benshi batandukanye, bo bose bari bahari muri iki gitaramo ubwo bari baje gususurutsa abantu bari bitabiriye iki gitaramo cyiza cyane cyagezwe n'amarangamutima menshi. Uyu mukobwa w'Umugande kazi nagwa akunda kuvugwa cyane, ariko ibintu byakunda kubikora kandi akabikora neza. Ni igitaramo rero cyagenze neza mu gihugu cy'Ubugande kandi cyashimishije abantu benshi batandukanye. Tugarutse mu yandi makuru y'imyidagaduro, High Prince nyuma yuko ahagaritswe n'umupolisi saa cyenda z'ijoro ubwo bivugwa ko yari atwaye imodoka yasinze, akabwira umupolisi ko yamudubika mu mazi
nyuma yaho akaza gutabwa muri yombi. Ubu ngubu tuvugana bikaba bivuga ko yaje kurara arekuwe mu iri joro ryashize, bikavuga ko bamurekuye atanze amande y'ibyo byaha yakekwagaho kuba yakoze, ndetse n'ayo magambo yari yabwiye umukorisi wari wamuhagaritse, nk'uko bavuga ko yari yakoze ibyaha byinshi, ndetse barebye ku mategeko basanga ibyaha aregwa bingana nk'amasaha yari amaze atwaye mu iryo joro. Bivugwa ko mu iryo joro akekwaho kuba yarakoze ibyaha bigera mu 9 byose, ndetse bikaba ari ibyaha akurikiranyweho, nubwo yaje kurekurwa akaba agiye kubikurikiranwaho aho azaba ari hanze. Ariko nyuma yaje gusaba imbabazi, avuga ko ibyo byose byabaye kubera ko yari yashyizemo agatama, ariko bakavuga ko icyaha ari gatozi, ndetse agatama katakuraho kuba hari ibyo wakoze kandi ugomba kubikurikiranwaho, cyane cyane ko habaho amategeko ndetse agenga n'ibintu. Gusa twavuga ngo bimugendekere neza kandi ibyo yakoze bibashe kugenda neza agaruke mu buzima busanzwe, kuko turavuga ko kuba yarekuwe ari ibintu byiza ndetse bishobora kuba birimo gutanga icyizere. Ibyo rero byari byavugwagwa mu myidagaduro, ndetse akaba ari byo byari bigezweho mwaka kanya. Tukaba tugushimiye wowe warimo kubana natwe mwizi nkuru zari zigezweho mu myidagaduro. Nitwa Bincuti Jacques Insashe Papa Buzima, ndakubwira ko tugiye kuzajya tubagezaho ibivugwa mu myidagaduro muri wa mwanya wa Insashe Talent Show. Reka ngushimire wowe wari uri kudukurikira. Imana ikomeze kurinda.